ukabitsa mayawe nk'abantu bari bari muri koje banke yego nta ngira ngo ubwo bahita babafata gutya bagahita babajyana mu nyine bagahita baba equity uko biyumvikana gutya hanza mugiye equity yaguze koje banke wenda nk'urugero maze umwaka utajyayo maze ibiri ugaruka usanga byose byarahindutse barabashake ni inyeto ngwaye ayo mafaranga yabayeho nawe ntitwakugeze nk'umukiriya ukabura n'ukugiye kubarega naho barega kuko urega ni uregera nibo basinyuye kugira ngo iyo banka bayihirike bayi cyangwa bayigurishe cyangwa iyo insurance company cyangwa umushinga runaka yitwe irindi zina nabwo mu maboko y'abandi bantu bakakubwira genda ushake ba bandi mwari mufitanye amasezerano ube ari burega wabarega ubakuye barafasha amafaranga bakayigendera baragurishije ikigo ariko nta nubwo ariko bari bakwiye kubigenza bari bakwiye gufata abanyamuryango bakabicaza bakabagisha inama ni kubwanyu none bibaye ngombwa yuko dushaka inyungu none kandi izo nyungu bw'abanyamuryango namwe zizabageraho bityo rero bigiye kugenda gutyo tugiye kugurisha iyi banki yacu tuyihe abashoramari ijana ku ijana cyangwa 80% twe dusigaranemo 20% namwe yanyu irimo ubwo ni ukuvuga buri nyungu zizagera ku munyamuryango wose wari uri muri iyi banki bo baje no gukora neza gusumbya uko twakoraga niko karusho tubashakiye abantu cyangwa bazakomeza bakore nk'uko twakoraga miliyari zose uri munyamuryango wawe muri iyo banki azabonaho asset azajya abonaho inyungu niko bari bakwiye niko bakabaye babigenza barajya kumva ibintu babiteruye babibirinduye kandi bakabigurisha bene wabo mwene wabo kuko aziranye n'uyu wagurishije ejo waza akakurindagiza agusunika ngo ugende uhiga uwo mwayahaye mwagiranye amasezerano twe kampani ntikitwa koje banka wenda yitwa equity bityo rero njye nta masezerano mfitanye nawe njye ndi equity ntaho mpurira na koje banka mwagiranye amasezerano ya koje banka equity ntabwo njye mfitanye n'amasezerano wajya gutanga ikirego mu rukiko hano ko basaba ibimenyetso wabona ute ibimenyetso byatuma utsinda urwo rubanza ugatsinda equity kandi equity ariyo yasimbuye koje banka barahanye n'ihererekanya bubasha na leta ibizi wumva ibyo atari ugusiragiza rubanda no kuriganya abaturage ibyo bintu ntibyikubiye n'agatsiko si agatsiko kabyikubiye siyo mpamvu barwaza abaturage muzunga bakabakora muzunga gutyo za cyamunara nibo bazitsindira amasoko yose nibo bayatsindira nicyo cyaduhagurukiza kugira ngo iyo muzunga n'iyo muzungu zajye mu rubanda tuyikuremo tunayirwanye twivuye ni muzingo wumva nta kibazo kirimo aho kikomeye cyane kirakaze nkatwa baruda bigeze kuri iyi finali barakinnye mugakina murakina turazikina akabumbu kari ku kirenge cy'abaruda ka politiki 2024 tugeze finali ya 2024 mu kwa mbere mu kwa karindwi kuri 15 n'eshanu n'eshanu ni mubari hanze nenye mubari hanze n'eshanu n'abari imbere mu gihugu yego ugasobanuye neza cyane urakanoza ukaryohereza abanyamatwi n'abanyabwoba n'abanyamitima myiza nakurikiye ndakwemeye kuko njye nari nkuteze na gatanu ndebe ko atakurikiye abarimu tutanga ibizamini kwinshi urakurikira warasomye bampaye amateka yawe yose mwarasomye wa mudebani noneho ko wahetuye kaminuza washaka kuzamuramo ikihe kibazo nk'umunyamategeko aho ngaho ushaka kubaza mikihe kintu nyine nkatwa baruta dushingiye mu bimaze mu myaka irindwi nako ntago ari irindwi yonyine sunika mu myaka 31 niko leta FPR inkotanyi niko ibayeho niko ingana ariko nizo sabukuru imaze kwizihiza
nizo tuyiryoza nkatwa barunda rero ureberera abandi bana abanyarwanda tureberera rubanda n'abantu bahanga kuko yo bari kuri aka gataka bose turabareberera kugira ngo batarenganye ya wo special kubwo umwe ariko abanyarwanda yemute yego ninuza ni niyi nkubiri y'amatora harimo bamukeba batu babefuperi nkuta tukazabona impinduka y'ibyo byose twarimo tuvuga impinduka y'ibyo byose twarimo tuvuga haruguru hariya n'ibindi byose tutavuze byiza bushomeri imisoro inzara everything ubukene ibiciro bihohoterwa ibiciro bihanitse no kunyagwa ibyo umuntu nta burenganzira nta n'itegeko rimurengera usibyirimo hana bamubwira ngo dore ingingo y'amategeko guhana ntibarasobanura na rimwe ngo ingenge kurengera ni wari wabyumvaho babivuga keretse kurenganya ingingo y'ihana ribu nibyishinzwe aho wakeneye igihugu ikindi kigo kisobanurira abaturage ingingo zibarengera ahubwo bo bashinga ingingo zihana modire bita logic mu mategeko no gutegeka logic iyo bazanye ewa nimba ari itegeko nimba ari itegeko urabanza urabanza ukayisoma wamara kuyisoma yego ukari medita wowe bitewe wenda no kubushaka iki security ugashyiramo logic ukari medita naryo logic iyo ngingo niryo tegeko ukarisoma ariko ukagira icyo bita logic hagata inyuma yaho inyuma y'inyegamo y'iryo tegeko nawe ugashyiramo akanoza bwonko kagakeregeshwa ka kimuntu kuba umuntu ibyo byose nibibaze kuba n'ibiki byose kuri uyu mupira wa nyuma finali mu matora mu Rwanda niyihe mpinduka tuzabona nyuma ibyo byose impinduka irahari muri politiki impinduka bose baba yiteze impinduka ntisanzwe muri politiki y'abaruda bya bindi bajyaga hariya bamukeba bakiyimika ngo batsinze bakabyina mbere y'umuziki ubu siko bimeze satelite hafi ziragenzura ubu ngubu turabayuka gatanu ku kandi ntabwo baducika twe twarababwiye nimba bazi ubwenge ahubwo iby'amatora babisubike bavuge perezida wa Ruda vayo ujye kurahira fata igihugu fata ingoma uturindire umutekano n'imiryango yacu uyobore leta y'inzibacyuho utumenyere umutekano naho ubundi akabefuperi nkotanyi karapfunye karashobotse bayi bayi gusezeraho ubutore bwabo bakigendera bataruhanyije kirageze nibyo twe turiteguye ku buryo nabwira ikiremwa muntu ku isi yose aya niyo matora agiye kuba ya mbere aho umuturage uzajya n'imbunda ngo umukange ahubwo aguhabye umuhabuke uvuga uvuye aho uhungira kuri nta muntu uzongera guhagarara kuri rubanda ngo arubwire ngo tora aha ngo uri umukecuru ngo ufite ubumuga ngo urarwaye ngo dore batora batya batera hano igikumwe oya buri muntu wese acane ku maso dufite gahunda bita bukeke gahunda ya bukeke mu Rwanda hano.